Nguhaye ikaze uhitamo kubana natwe umunsi ku munsi. Nk'ibisanzwe, tugiye kurebera hamwe undi mugani uboneka mu migani ya kera. Nk'uko bisanzwe, mugiye kubana nanjye Bayizere Colette. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe umugani witwa "Umukobwa warongowe n'umugabo yari yaranze". Reka dutangire. Harabaye ntihakabe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa, bamwita Munyana. Munyana amaze kuba inkumi, yiha kubenga uje kumusaba wese, ngo arashaka usa na se cyangwa se usa na nyina. Bukeye haza umuhungu, Munyana aramubenga, umuhungu ataha ababaye. Amaze kabiri asubirayo, umukobwa nanone aramubenga, umuhungu arataha, aza guhura n'umutwa. Uwo mutwa aramubaza ati: "Shahu, ko ufite agahinda ni iki?" Umuhungu amubwira ikimubabaje. Umutwa ati: "Mukuzaniye wampemba iki?" Undi ati: "Nzaguha icyo ushaka cyose." Nuko umutwa aragenda n'iwabo w'umukobwa arasuhuza. Umukobwa amuha intebe, umutwa yanga kwicara. Amuha inzoga, umutwa aranga kuyinywa. Umukobwa aramubwira ati: "Nabonye abashyitsi benshi, ariko wowe uranyobeye." Munyana aragenda yiyicarira mu muryango, afata agaseke araboha. Bimaze umwanya, Munyana ajya gutekera itabi uwo mushyitsi, naryo araryanga. Umukobwa ati: "Ko wananiranye byose ukabyanga, urashaka iki?" Umutwa ati: "Ndashaka ako gaseke uboha." Umukobwa ati: "Aka gaseke kavuye mu rugo ni kimwe n'uko nanjye naba nduvuyemo." Umutwa aricecekera. Sinzi ko umukobwa yanyarukiye mu gikari, asiga ka gaseke aho ngaho. Umutwa abonye umukobwa atirimutse, ashikuza agaseke, amaguru yabangira ingata, ariruka. Umukobwa agarutse asanga agaseke kagiye n'umutwe yandurutse. Munyana ati: "Nta wundi wagatwaye, ni wa mutwa wari uri aha ngaha." Nuko Munyana amwirukaho. Umutwa akarenga umusozi, undi ahinguka. Barinda bagera iwabo wa muhungu wazaga gusaba wa mukobwa akamubenga. Umutwa ahereza agaseke uwo muhungu. Umuhungu abonye uwo mukobwa atungutse mu rugo, yiruka ajya mu nzu, agira ngo umukobwa amusangeyo. Nk'uko umukobwa yagakurikiye ka gaseke, arinjira amusangamo. Munyana ageze mu nzu, umuhungu aramukashira. Baragira, umuhungu aratinda aramuganza. Umukobwa amaze gucogora, ibyo kurwana bifasha hasi, ahebera urwaje. Nuko umuhungu bararyamana. Bamaze kuryamana, umukobwa arwana ashaka gusubira iwabo. Umuhungu amufungira mu nzu, amubuza gusohoka. Nyuma abonye amaze iminsi, aracururuka, ntiyaba agishaka gusubira iwabo acitse. Bityo atungwa n'uwo yari yarabenze. Ka gaseke arongera arakaboha, arakuzuza. Umuhungu abonye umukobwa yamenyera atakimucitse, agororera wa mutwa. Hashize iminsi umugore arasama, arabyara, arongera asama indi nda, abyara umwana wa kabiri. Amaherezo Munyana yibuka kujya kuramutsa iwabo, kubiyereka no kwerekana abana be. Umugabo ashaka inzoga n'inka, bashyira nzira bajya kwa sebukwe, bahetse abana bashoreye n'inka. Sebukwe na nyirabukwe bababonye barishima cyane, barara inkera. Bamaze gushirana urukumbuzi, Munyana n'umugabo we barataha. Munyana abana n'umugabo we baratunga, baratunganirwa. Si njye wahera hahera umugani. Mwakoze kubana natwe, mukemera gutega amatwi uyu mugani ukarangira, kandi nimba wagushimishije waduha like kuko natwe turabakunda. Ikindi kandi niba wifuza kudutera inkunga waduha subscribe, kandi niba hari umugani wifuza ko twazakuganira mu kiganiro kizakurikira iki ngiki, twagusaba ko wabyandika muri comment zanyu ni ingenzi, turazisoma rwose tukamenya icyo mutekereza, ndetse n'icyo mwifuza ko twabaganiriraho. Rero rwose ko waduha comment ni ingenzi kuri twebwe. Rero ndabashimiye.